want to compare ndashaka ko compare ikintu hari umwana wibamufata numusanga kwa Irene numusanga kwa Dumba cyane numusanga ku bantu bari muri mainstream bahari mwebwe rero iyo abantu bababona cyane kwa Dumba bakabasanga na Dumba hari ukuntu mu mukura kwizo ngufu yego erega Dumba n'abona utubekana ungira ngo na cyamanya ndimo ndabwira harimo abantu mbona hano muri comment batazi ibintu ukuntu bikora cyangwa sometimes n'abantu batazi gusobanura ibintu mukagenda mukabihakana kubera umuntu atazi kubisobanura ubona akajya kama Dumba nacyo yamariye urumva eh ndabizi urumva ari ikintu cyitwa mainstream n'umuntu atangira content ye ariko content ye ikaguma ahantu hariya itaza muri mainstream ku bantu basigaye bazwe ku bantu basanzwe bazi n'abantu bose ariko iyo abantu batangiye bakubonye nanjye ndi muntu nasabe batangira kumva ngo uno muntu kumva aratwika bakagira no gukurikira ibindi bintu byawe bakabiha ingufu wakuye kwa Irene cyangwa iwanjye ibyo bintu nimwe nabakoreye ibyo bintu uvuga rero birakora ni nabyo ariko njye ntabwo nzagendera n'umukanda nzujya ufata nk'idage ngo kugira ngo bakunde bambone nkaho ndeze never urumva rero urumva rero icyo ndimo nababwira muravuga ngo murangize mwebwe mugiye namuvuga ngo mukicara ku biganiro ngo nta n'umuntu ubona umwadufashije ugakuramo ishati we burikantu ngo turabyikoreye ngo twarabyikoreye twebwe agiye akavuga ngo from zero to hero urumva nanone naguhaye urugero Dumba ni ikintu cya mbere nzi nuko Dumba mwubaha ikintu cya mbere ngo bakunde bambone nkaho ndeze never urumva rero icyo ndimo nababwira muravuga ngo murangize mwebwe mugiye namuvuga ngo mukicara ku biganiro ngo nta n'umuntu ubona umwadufashije ugakuramo ishati we burikantu ngo nta n'umuntu turabyikoreye ngo twarabyikoreye twebwe agiye akavuga ngo from zero to hero urumva nanone naguhaye urugero Dumba ni ikintu cya mbere nzi nuko Dumba mwubaha ikintu cya mbere nzi neza nuko nyine yaramenye abona ko ibintu mbisoboye kuko nyine iriya platform ye ntabwo ajya ashyiraho imbere ariko kugira ngo mbe muri underdog ngere kuri ba bantu byibuze Dumba yavuga ati ndamuzamuye bro naravunitse niyo mpamvu mbavuga nti aba bantu bavuga ndazamuye umutwe ndavuga ati nyamara nanjye ndahari nanjye ndahari nivuze Dumba komanga ndatabaza imihanda yose mubona komari urumva rero kugira ngo abantu babone ko hari buro kubera iki ntabwo ajya ashyiraho imbere ariko kugira ngo mbe muri underdog ngere kuri ba bantu byibuze Dumba yavuga ati ndamuzamuye bro naravunitse niyo mpamvu mbavuga nti aba bantu bavuga ndazamuye umutwe ndavuga ati nyamara nanjye ndahari nanjye ndahari nivuze Dumba komanga ndatabaza imihanda yose mubona komari urumva rero kugira ngo abantu babone ko hari buro iki tuba tuvuga ahandi kuko nayo ntitugushyiramo n'abandi bose ngeze ni mu bworoshye agakanya kwa Irene ntabwo hari igihe namutelefonaga akaba atampara ariko maze kugira ikintu nkora ndavuga ni Irene ubu ntitwakora se Irene aravuga ati mana kuri umuhitinzi se ko ibintu uri kubikora neza wajitwakora akanaga ati mwanangu wowe ujya unanamo ubu ngera ndimbo nagiye kuririmba nzi neza ko Irene niyo navuga yuko yanyinye interiviyu ntari urumva
ariko Irene urumva ko yakoresheje Irene yakoresheje ibintu deja mwarimo nta muntu ubudashaka umuntu watwitse ariko ahantu ngewe nabakuye mwarimo ufite iyo confidence aho tunatangira kwa nta ubihakana yuko Dhumba none se kwaje ngo kubera icyo mwiteye mu biganiro nanjye mushaka kuntwarira mu gatebo kamwe oye zagaye mu gatebo umva ko bimeze sanze muri mo muri irata muri hari reka muri ugero nabwo murashimi ngo ibintu kirama kwa uri ahangaha kwa uri ahangaha yitwagira ku idumu kwavuga ngo iki benshi bazumva uretse mwebwe mwashakaga ko twese turira cye ntabwo nari pense aho tunatangira kwa ega nta ubihakana yuko Dhumba none se kwaje ngo kubera icyo mwiteye mu biganiro nanjye mushaka kuntwarira mu gatebo kamwe oye zagaye mu gatebo umva ko mbako bimeze umva sanze muri mo muri irata muri hari reka muri ugero nabwo murashimi ngo ibintu kirama kwa uri ahangaha yokuwa rori ahangaha yitwagira ku idumu kwavuga ngo iki ntabwo ariko hari ya kese amiza kandi abantu benshi bazumva uretse mwebwe mwashakaga ko twese turira cye ntabwo nari kubarira oya nabarashaka kumurira niba abantu bose bari kujugumira nawe kujugumira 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 ba godifaza babuye ni batakoze byo kugenda kubarabura ababana kandi ikindi kintu njewe na Kasuku ndamufite muri showbiz kandi Kasuku nawe yari ari kuri endi y'abantu bose kumwita kamba kandi nawe akenewe muri showbiz kandi mbizi kubyo bintu abikora yabikoze ashaka gukoma abana adashaka kurengera kuri urwo rwego nanjye ndabimubwira oya Kasuku nakubwiye kasi ya Skype tugiye tudatayiziye ntawe ushaka kwigaruka ariko cyereka Skype ayinyibwiriye kandi Kasuku akayemera uzamubaza nawe ndamuzi Skype ndabazi ndabaza aba bantu b'i Kigali bro oya ni ibyanya byo reka twese genda ubaze tudi boss ready iyo kesi arayizi bana havuganye kuri phone urumva iyo nubaza judi boss ready nawe kwa turi kuvugana kuri nuza kuri video call muri nuza turi muri rib uje numubaze niwe bwe skate avuga ati mana yanje aba bapeti ndabazi mu havugenda kubarabura ababana kandi ikindi kintu njewe na Kasuku ndamufite muri showbiz kandi Kasuku nawe yari ari kuri endi y'abantu bose kumwita kamba kandi nawe akenewe muri showbiz kandi mbizi kubyo bintu abikora yabikoze ashaka gukoma abana adashaka kurengera kuri urwo rwego nanjye ndabimubwira oya Kasuku nakubwiye kasi ya Skype tugiye tudatayiziye ntawe ushaka kwigaruka ariko Skype cyereka Skype ayinyibwiriye kandi Kasuku akayemera nawe ndamuzi Skype ndabazi ndabaza aba bantu b'i Kigali bro oya ibyanya byo reka twese genda ubaze judi boss ready iyo kesi arayizi bana havuganye kuri phone urumva iyo nubaze judi boss ready nawe kwa turi kuvugana kuri nuza kuri video call muri nuza turi muri rib uje numubaze niwe bwe Skype avuga ati mana yanje aba bapeti ndabazi mu havehave urumva genda umubaze reka nkubwire rero njye Kasuku ntabwo iryo jambo ndabizi ko adashobora kurimbwira ntagashobora kumbwira ngo ndashaka ko abana bafungwa ntabwo ari kubwira ariko nyine nabikoze yabigerageje kandi ukugerageza icyaha uwagikoze waruzi ko biriya muniga yari buze baduta muri libo bari kuvuga ngo araza nko kuwa kane cyangwa kuwa gatanu tukaba turi mu matariki angahe yari afite furayiti zano kejiyeri avuga ngo ngenje kejiyeri
ubwo Kasuku ashobora gukora ibyo bintu aba yanyihishemo mba ntazo umuntu mbana ni case nyine y'ibi ngibi sibyo
ariko umuntu akeneye barumuna ari ishuti yawe kandi nawe mwarigeze kugenda beef ninako nifuje nge niko nifuje cyane ninako byakabaye n'abantu baje kutubwira hano n'ubundi n'abantu bapete nabo baje mu kibuga nyine nk'icyanyu sibyo nimubakire nabyo kongera kuvuga ngo ngo barenze ngo nabo barenze Imagine mukorane mu bazamu kuko uzimamo ushaka dumba uzimamo ushaka mu bijiza muri okay twabaze mu kiciro cyane rimwe muhagarare zino showbiz zijyanye ni case nyine y'ibindi sibyo ariko umuntu akeneye bari umuntu abanye bazabisigaramo indi case muzamutagihari reka nkwereke rero ibyo uri muravuga si ukuvuga ko ntabikoze cyangwa ntabishaka ariko aba bahungu umutwe munini ibumva urumva cyewe na mpese na mpfikimane naje nabimpfiki nabimpfiki ko ngiye na numuntu wa positive nkuko barimo baraba positive nkuko nanjye njye aba positive urumva ko nagumaga nigendera hano nkikubita kwa Killerman nzi ko ndi umufana tugakora ka video bakatumenya niki niki kagiririya urumva ariko rero abahungu ntibumva kandi rero yutumva ugenda uhura n'ibibazo byinshi yewe ushobora kuvuga umuntu ashobora kuvuga ati ibi ngibi bimeze gutya na gutya nkavuga ati mani ubucya hano ubucya hari cyangwa ukamuha n'urugero ukamuha biga picture ukavuga ati ibi ngibi nubigira gutya biraza kugenda abana ndabona bavuga n'ibintu byinshi bimwe batazi n'icyo bisobanuye ngo kubera Buriyani yabivuze urumva kubera atazi icyo bisobanuye ukabona akigiyemo deep kumbe nawe warayigendera hano nkikubita kwa Killerman nzi ko ndi umufana tugakora ka video bakatumenya niki niki kagiririya urumva ariko rero abahungu ntibumva kandi rero yutumva ugenda uhura n'ibibazo byinshi yewe ushobora kuvuga umuntu ashobora kuvuga ati ibi ngibi bimeze gutya na gutya nkavuga ati mani ubucya hano ubucya hari cyangwa ukamuha n'urugero ukamuha biga picture ukavuga ati ibi ngibi nubigira gutya biraza kugenda abana ndabona bavuga n'ibintu byinshi bimwe batazi n'icyo bisobanuye ngo kubera Buriyani yabivuze urumva kubera atazi icyo bisobanuye ukabona akigiyemo deep kumbe nawe warangiye no kutuma kuri Buriyani ukavuga ati Buriyani ibi bintu avuze ni ibiki rero aba batipe nabo bagomba kwicara hasi umuntu akazajya babwira nk'ikintu yababonyeho bakacyumva kubera n'ubundi abantu bajya bavuga ngo kuko aba bantu ngo nta n'umuntu ashobora kukugira inama wamugira inama kandi ngo kandi ubundi rero ahantu mbere umuntu ahantu njye ntabwo niba kuko bose barwana no kunyereka yuko nta kintu byakora ibyo bikubabaza ko noneho ngerageza noneho kubereka yuko ibyo bintu njye noneho nzarinda nanasamuka nkajyana ku gasongero mu gihe